Ariko se ahantu homba ndi hose muba munkurikirana. Ubu naje Nyarutarama aha mba nje kwihahira muri The Perfect Sports Wear Traders, ba bandi bashaka ibikoresho bya siporo. Nanjye ubona niyo mpamvu ngira ngo ubona tayi mporaho, umubiri mwiza uba usa neza. Ariko rero ndumva aha ngaha hari izuba ryinshi. Uyu umuntu uje guhahira aha ngaha nta n'umutaka umutaka uba ufite, muba muwufite? Okay, kuko ndashaka kugira ngo uyu munsi nanjye mpaye ibikoresho bya siporo bigezweho muri aha ngaha nyine iwanyu muri Perfect Sports Wear Traders. Okay, reka mparike neza, ngaba nzanire umutaka, nzanire umutaka, kuko ntago mvamo nicwa n'izuba. Kandi umukiriya ni iki? Umukiriya ni umwami. Genda uzanire umutaka rero, nzanire umutaka, nzanire umutaka, bro. Badman, wagwan? Yeah man. Eko ibi bintu, iduka rigurisha ibyo ibikoresho bya siporo ubundi naryo rya mbere. None se umukiriya ni umwami koko, nibwo mba mbibonye muba mwarateguye n'imitaka ku buryo izuba cyangwa imvura bihari umukiriya adahura n'icyo kibazo. Thank you very much. Reka ninjiremo mpahe. Nanjye namaze kuhagera Nyarutarama hahandi kabisa muri rya duka rya mbere mu mujyi wa Kigali no mu Rwanda bagurisha ibikoresho bya siporo byiza bigezweho. Nababwiye ngo mujye mwibuka yuko siporo ni ubuzima. Mujye mwibuka yuko mu Cyongereza baravuga ngo "First wealth is health", ngo ubukungu bwa mbere ni ukugira ubuzima. Abanyarwanda banabivuga neza ngo igishoro ni ubuzima. Rero ubuzima nyabuzima bugira iyo ukora siporo. Kora siporo rero ukoresheje ibikoresho byiza bigezweho ushobora kubona hano. Nabibabwiye, ni mu iduka rya mbere rigurisha ibikoresho byiza bya siporo bya original, apana bya bindi wambara amezi 2 cyangwa 3 ugasanga byacutse, ugatangira kugira ngo wari wabona, ukajya ugenda abantu bakabona bakurebera kure, ugasanga baranakureba ku mubiri kubera yuko wambaye ibikoresho bya siporo bitagezweho. Ariko ambara ibikoresho bya siporo cyangwa se korana siporo n'ibikoresho bigezweho ushobora guhahira hano muri iri duka bita ngo ni Perfect Sports Wear Traders. Twanabibasangishaho muri mwaduhamagara kuri 0788308808. Nasubiramo: 0788308808, cyangwa se mukaduhamagara kuri 0780601299, 0780601299. Mwadusanga no kuri Instagram yacu, Perfect Sports Wear Traders. Ndumva ari aho ngaho byonyine mwaduhamagara ngo mwatubona rwose. No kuri website yacu turiho, www.sportsweartraders.com. Murakoze cyane.